Uyu ni Jameson Rwanda, ubu noneho tugiye kubigisha uburyo circulation ya category D minibus. Umunyeshuri dufite uyu munsi ni wa kabiri agiye gukora circulation y'ikizami. Uyu munyeshuri agiye kudufasha gukora circulation y'ikizami. Tugiye kumwigiraho byinshi bikorwa mu kizami bibazwa. Byose turabisobanukirwa muri iyi circulation tugiye gukora aka kanya. Kwambara sentire, kwambaye sentire. Ukabwira afande nawe akambara sentire. Kwambara sentire afande. Ugakingisha urugi rw'inyuma. Abenyuma mu nkengero urugi. Yes, wakwema feriyamo. Sawa. Shyamo cyo tari cyo guhaguruka tugenda. Ubwo cyo gihe cyose ni kibumoso gihe duhagurutse muri circulation. Tugende. Kuramo icyo kintu tari cyo guhaguruka. Shiramo kabiri. Tava kuri ambriage, nta muntu ugendera kuri ambriage kuri category ya D. Nindi yose kandi nta muntu wemere kugenda kuri ambriage igihe vitence yagiye. Shiramo gatatu. Shiramo kane. Kuri rapoto dushire ku ruhande duhagarare. Kinyoteri cyo gushira shirara ku ruhande duhagarare. Duhagarara. Kuramo icyo cyo gushira ku ruhande ugashyiramo dubure. Tera rivance tujye gufata umugenzi muri kiro cya power renza kiri ibumoso bwawe. Kuri turango ducagaguye two mu cyapa turinjira ku ka kabiri. Genda ukegera ugafunga. Sanuka tayevora hano ibumoso. Tugende ukagorora kugira ngo kari akarongo ka kabiri katavamo. Ubundi wamara kugorora ugategereza ko imodoka iza kwinjira mu cyapa. Komeze. Ya uringaniza amapine. Ku buryo wa murongo wo mu cyapa imbere nitugugera hari bwo utangira ukata iburyo. Ariko nimburi no 20 ngira ngo niho niho. Iyi mirongo ishaka gwe wayibuze komeza. Komeza twegere wa murongo wo mu cyapa. Sa no katama hano gake. Wegere wa murongo. Yibonye ugezeho ukemanga ko wawugonga ipine nyuma igiye kuwugeraho utangira gukurayo. Hano murongo utari kugenda usa n'ufunga gake gake nawe genda uhunga ujya hirya ushaka mu mwanya. Gake gake. Ushaka mu mwanya. Buhoro buhoro. Sari kugenda hafunguka. Wabona kure cyane neza umurongo wose wafunguye tusubiza hagati amapine ukagorora. Gorora. Ubundi ukagenda wegera noneho. Icyapa wakigezemo igisigaye iyo twinjiye mu cyapa twinjira gitangirira twakigeramo neza tugakomeza tukajya guheza icyapa. Tureba muri televiziyo noneho y'iburyo ibumoso nta kibazo. Iburyo tugasiganamo dukoni tubiri twanyuma tugahagara n'abari twisigarana mu hagarara. Aho ngaho sawa ahangaye icyapa twakigezemo neza ugashyira poemo ukazamura feriyamo ugakura ibirenge kuri pedal ubundi ukavuza ihoni. Dako kiyoteri zimwe ngombwa nta kibazo zirekeramo zigomba kwazirimo. Aha nde bisanzwe genda wegera uwo murongo hagati gake gake. Egera tugende nari. Gorora tugendeye kuri uwo murongo wa kabiri gorora. Ipine inyura muri ako karongo ka kabiri ko mu cyapa igoroye. Imodoka igoroye. Usanzwe ukayikomeza ukagenda usatira icyapa. Buhoro buhoro gake gake genda ukurayo. Kurayo ariko. Gorora. Yes. Kurayo gake gake. Oya, egera aho. Yes. Komeza inyuma. Sigarana dukwane tubiri muri televiziyo y'ibumoso. Ugahagarara, ushyira poemo.
kavuze hone ni sawa. Ahagaze genda buhoro genda barara yakuye hose buriya tugende nawe arajya mama shyira hasi ku mirongo urere agorora vuba cyane sawa bagiye kareba hariya asiganamo uturongo tubiri agashyira kuyemo yo kudufasha kumenya sirikirasiyo yo kuri kategori D uburyo tuyikora. Hano turi kuzamuka hazwi nko ku muhanda gake gake turamanuka, urabanza kegera imbere buhoro ngorora shyiramo ikintu cyo kunyura ko umunyegare wavugije n'agahoni banza ukaramura televizeri ko wamurenze pana guhita ugaruka kuko iyo modoka ni ndende. Genda gake gake, ikintu wirinda ni ukurenga uwo murongo ugabanya umuhanda mo kabiri no kuba uri gukoreshwamo n'ibindi binyabiziga. Shyiramo vitensi ya 4 ndi kugaragaramo garagaza ngo ubuze gute ese nibaza impamvu ntari kugaragara amafoto ndahita nyasiba ayo mavideo yose nimburamo musodimu
reba polisi none yaje kwiyomoza uri kwikamera uratomboye nawe mise mufata washyizemo amureze nawe mise mufata ubonye atari twebwe bitamufata mushyiremo aho nawe ndaza kwishyiramo agashyizemo kabyara tugiye kujya he ku kibuga inzira ajya ni dukomeze twige uri mu yawe noneho gake gake ariko ninza kwiburamo turasubiramo turatangira kuri zeru ririmo rwose gake gake akugonga sha yewe ndagiye iki